Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Yesu, ndagushimiye, ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye imbabazi zawe, ngushimiye ko wowe iyo utureba uri mu ijuru utubona nk'abana b'Imana, utubona nk'abandi wapfiriye, utubona nka za nshuti zawe. Ntabwo tubona nk'uko isi tureba, hoya. Ntabwo tubona ukundi, ntiturebera mu byaha twahozemo, hoya hoya hoya. Ndagushimiye, mfite impamvu zirenga ibihumbi zo kuza nkavuga ngo himbazwa, mfite impamvu zo kuvuga ngo urakomeye, mfite impamvu zirenga ibihumbi zo kuvuga ngo uri mwiza, kubera ko udukiza muri byose. Ndagushimiye, ndagushimiye, mfite impamvu zo kuvuga ngo urera, urera, nibyo koko urera, nta gace ko guhinduka ko kugaragaramo, urera, uri mwiza Yesu. Mfite impamvu zo kuririmba hareruya, hareruya muri iki gitondo, hareruya mu isi no mu ijuru, hareruya mu buzima bwanjye, kubera ko wowe ukwiriye icyubahiro, Mwami w'abami. Papa, ndagushimiye, Mana yandemye, Mana nziza inyuranye ibihe, El Shaddai ishobora byose, Jehova Nisi, ni wowe bendera ryacu. Wazamuye ibendera tubonye umunsi, wazamuye ibendera turahagaze, utumanikiye ibendera ngo duhagarare tugende tudategwa, tutarangaguzwa hirya no hino, ahubwo tugende twemye, nta soni, nta pfunwe, nta kimwaro, kuko iyo wavuze birabaye. Turiho, wavuze ngo tubeho, twongeye tubayeho, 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 duhaye kubaho, uduhaye kubaho kuri uyu munsi, uduhaye kubaho. Ndagushima Mana, ndagushima, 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 ndagushima kari wowe utubeshejeho, kari uduhaye umwuka guhumeka ku buntu, kari wowe utwikundiye, kari wowe uduhagarariye. Turagushimira Mana, ndagushimira. Hareruya, hareruya. Mwuka Wera, ndagushima wowe ubidusohozaho, ukadusubiza mu mubiri wacu, ugasubizamo umwuka, tukongera tugahumeka, umubiri yacu ukongera ugasubizamo imbaraga, tugahagarara, tugakomera. Hareruya. Imibiri yacu ukongera ukayizura. Iyo umuntu ari mu itiro ngo ameze nk'uwapfuye, ukongera ugasubiza ubuzima, ugasubiza ibuntu mu isi y'ababaho, tukongera kukumva, tukongera kubona imbaraga zawe no gukomera kw'Imana yacu. Hareruya, hareruya. Ndagushima Mana, mfite impamvu nyinshi zirenga ibihumbi zo kugushima Mana, mfite impamvu nyinshi zirenga ibihumbi zo kugushima Yesu, mfite impamvu nyinshi zo kugushima Mwuka Wera, zirenga ibihumbi zo kugushimira Mwuka Wera w'Imana. Hareruya. Ntacyo nzoba, oh, ntacyo nzoba, afite impamvu zo kugushima. Hari byinshi Yesu we wankoreye, sinzabyibagirwa, sinzabyibagirwa, kuko umusaraba nahakuye inshuti, inshuti Yesu. Sinzabyoga kuko umusaraba nahakuye amaraso y'igiciro cyinshi, sinzabyoga kuko umusaraba nahakuye ijambo birarangiye n'ubundi igenderamo. Sinzabyibagirwa Mana, karawugira neza bugacya bukira, byungirira neza umunsi ku munsi. Ndagushima Mana, ndagushima ibyo uyu munsi, ndabigushimiye. Ibyo wagambiriye kuri njye ni byiza, si ibibi. Turabigushimiye Mwami, tugusize hejuru. Niwubahwe, niwubahwe, ndimo ndagushima. Niwubahwe ushimwe kubw'amagara mazima, niwubahwe ushimwe Yesu kubw'imibiri mizima n'abarwaye kandi ko bagihumeka, ko tukiriho, ushimwe kubw'umwuka, ubuzima bwacu bw'umwuka, kubw'amazina yacu, kubw'ubugingo waduhaye, agakiza, impano y'agakiza, inkuge y'agakiza utwugamishijemo. Ushimwe Mwami, ushimwe Mwami. Hareruya. Himbazwa Mwami, shyirwa hejuru Mwami. Ndafite impamvu zo kuririmba hareruya. Ibyo wakoze ni byinshi, ni byinshi, ariko wumve gushima kwanjye uyu munsi, wumve gushima kwanjye aka kanya, wumve gushima kwanjye izi saha, wumve gushima kwa buri wese. Dufite icyo twavuga, ni byinshi, ariko wumve ko tugushimiye. Hareruya, hareruya, hareruya. Reka dusome Abatesalonike ba mbere. Igice cya 5, umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Haravuga ngo: "Kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'Umwami wacu Yesu Kirisito, wadupfiriye, kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye, tuzabaneho nawe." Amen. Kuko Imana itatugeneye umujinya. Bakundwa, itangazo ry'iki gitondo ni humura, Imana yakugeneye ibyiza, ntabwo yakugeneye umujinya. Oya, ntiyaturakarira, kandi niyo habayeho guhanwa ibikora mu rukundo, ngo uwikunda iramucyaha. Ngo ahubwo yatugeneye agakiza, yatugeneye guheshwa agakiza n'Umwami wacu Yesu Kirisito. Hadukomere Yesu amashyi. Haleluya, haleluya! Guheshwa agakiza n'Umwami wacu Yesu Kirisito, wadupfiriye, kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye, tuzabaneho nawe. Amen. Imana ishimwe, yadukuyeho umujinya wayo w'ibyaha. Imana ishimwe, itwihanganira. Imana ishimwe, itwumva, yumva gusenga kwacu. Imana ishimwe, yatugeneye agakiza muri Yesu Kirisito. Reka dusenge Imana. Imana yadukijije ibyaha, ubishimirwe. Mana yaduhaye agakiza, ubishimirwe. Mana yaduhaye Yesu, ubishimirwe. Yesu, ndagushimiye ko watwemeye uko turi, uko tumeze, ukaduha amaraso yawe ku buntu, tukayiyuhagiza, tukozwa. Waradupfiriye, waramfiriye. Iyo utamfira nari kuba uwande? Yesu, umve ko ngushimiye. Hareruya, hareruya, habwa icyubahiro. Warakoze Yesu, warakoze, ndabigushimiye, ndabigushimiye uyu munsi, wagize neza. Uko nyine mu gukira umujinya w'ibyaha, aho niho mboneye amahoro, aho niho mboneye kugubwa neza, aho muri wowe niho mboneye ibyishimo, aho muri wowe niho mboneye, Mwami, indirimbo z'amashimwe, aho muri wowe niho numvishije urukundo rw'Imana, aho muri wowe niho nongeye kubona Imana bundi bushyashya. Muri wowe Yesu Kirisito niho nsubirijwemo imbaraga mu bugingo, aho nyine niho ntegerereje, hareruya, kuzabana n'Imana Data, kuzabana na Data. Ushimwe Mwami, uyu munsi ndawugushimiye. Yesu, ushimwe, niwe umpesha byose. Ushimwe no kubw'uyu munsi, ushimwe kubw'ubu buntu bw'uyu munsi, hareruya, bwaduheje, bwampesheje gukira, ngakira ibyaha, ngakira akaga, ngakira amakuba, ngakira buri kimwe cyose kitava ku mwuka w'Imana, ukankiza. Mwami, ndagushimiye ko mu rupfu rwawe aho niho nzukira, aho niho mbonera imbaraga, kuko utakiri mu mva simfa, simfa ahubwo ndarama, simfa ahubwo mbana n'Imana, niwo murage ngenewe, ibyo nibyo binkwiriye. Haleluya! Simfa, naho umubiri wapfa twongera tukabaho, tukarama, kubera kuri Imana nziza y'urukundo. Shima Mana, uratuzura, ukatuvana mu rupfu rw'ibyaha, ukaduhindura abazima, tukaba bashya. Turagushimiye. Numva umunezero Yesu ko ngufite, numva umunezero Yesu ko wanyemeye, numva umunezero Yesu ko naruhukiye muri wowe, numva ibyishimo ko ndi kumwe nawe Mwami, kuri mu buzima bwanjye, kuri mu ruhande rwanjye. Ndagushimiye Mwami, izina ryawe nirihimbazwe. Amen, amen. Shimwa, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu, oh, shimwa Yesu. Numva navuga ngo shimwa Yesu, shimwa Yesu, nkabivuga, nkabivuga, nkabyatura, nawe ubyature. Shimwa Yesu, shimwa Yesu ko tugufite, shimwa Yesu ko duhagaze, ko dukomeye, shimwa Yesu ko tukumva, shimwa Yesu, haleluya, shimwa Yesu, shimwa Yesu. Nkabyandika, nkabivuga, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa ku manywa, shimwa nijoro, shimwa mu gitondo, shimwa, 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 shimwa Yesu, shimwa Yesu. Shalom.